Kamere, utuntu tw'ibanze uba watumenye, urumva, utuntu tw'ibanze uba watumenye. Kandi n'ikindi, mujye, guys, mujye mujya n'ahantu. Ikindi kintu mbabwiye, abantu muva mu cyaro mukaza muri Kigali muri abakobwa, resitora iriho izina ry'Icyongereza ntukayijyemo, na resitora iriho izina ry'Igifaransa. Uzinjira ahantu handitse ngo Maison Noire, bagukubite menu, utange komande, bakuzanire utuntu tungana gutya, baguca 200,000, utangire wayure, birangire ugiye gukoropa. Nimba uzi ko uvuye mu cyaro, jya mu Marangi Nyamirambo, hamwe haba ibiryo bya 2.5. Nimba uzi ko uvuye mu cyaro, jya kurya Nyabugogo, aho bisi zivuye mu Rwanda hose zihurira. Wijya downtown, wijya City Tower, wijya Kacyiru. Kacyiru amaresitora y'abadiaspora hafi ya yose amenshi nihari, na za Nyarutarama na hano Kiyovu. Ariko uraje uvuye Nyamasheke, umaze umwaka umwe muri Kigali, urumva wasirimutse, wamenye no kwitukuza, wamenye usigaye utuvuta twa nyokobuja ukatwisiga, agahu katangiye gucya, wabona indi karya rugo igutereta ngo musohoke mukajya, urugero kwa Kibonke, naho hari classe, ariko ugasanga umuntu amubwiye ngo dusohoke, none ugasanga ukora mu rugo ahantu Kacyiru, cyangwa se kavuge Nyarutarama, cyangwa se za Kagugu, murasohotse mugiye muri ahantu handitseho Chinese restaurant. Chinese restaurant ni ukugira ngo abazungu bahaze, iryo jambo ni Chinese restaurant, ariko munsi hariho amagambo y'Igishinwa, Cantonese cyangwa se Mandarin, ntuzi icyo bisobanuye. Nawe uragiye, ubwo uzi yuko uri buboneho igishushanyo, utanze komande, bakuzaniye into akanyama kangana gutya n'igisorori cy'isosi huzuyemo dodo, ngo bagiye kwemeza umwana w'umukobwa. Bajya kuguca, wareba ko ari isosi n'akanyama kangana gutya, ukaba yataye ikiro cy'inyama se kigura ngahe, si bingahe, kumva ko ariko biri bugende. Bro, bazakuniga. Abashinwa na burage bagira, bagucurika, wakoropa umwaka. Ntabwo bajya kubwira ngo ubaye utazi n'Icyongereza ngo "Me live there, me live there", ntuye hariya. Ibyo ntabwo wabibwira umushinwa. Bro, nujya uva mu cyaro, jya ubanza utuze, jya umenya icyiciro cy'ubudehe urimo, sibyo? Bakobwa mwitukuza, namwe mwitukuza ariko muniga Icyongereza. Buriya ikintu nkundira Meriveye, Meriveye yageze ku kibuga cy'indege aravuga ati "Ngiye muri Amerika, sinzongera kubona amandazi." Bamuzanira indobo y'ibiraha n'ipaki y'amandazi, amandazi 12, umwana arayicarira. Yagiye bamusiga amavuta ku nda. Guys, mugerageze abaganira bavuga ati "Gezaako weetwale, manya wokoma, jya umenya aho ugarukira nyine, witwararike." Urumva uraho mana. Kambabwira agakuru gatoya nyine nigeze gukotora, nigeze kujya mu Bahinde, hari umufamiliye wateretaga umukobwa w'Umuhinde, baza kudutumira nyine gusangira nabo lunch. Icyo gihe nigaga senior one, nigaga mu wa mbere segonderi. Ndagera mu isosi nziza irimo irayaga y'ubunyobwa. Muvandi, namwe muzi inzara yo muri interina, muzi lifestyle yo muri boarding. Ndajya nashaka umuceri, ishyiraho n'ubunyobwa bwarimo n'inyama, ndabwarura koko. Muvandi, wagira ngo bari batetse ibiro nka 5 by'urusenda n'utunyobwa tungana nka gutya. Kuva uwo munsi namenye ko ibintu ntazi nzajya mbaza umuvandi. Nari urusenda, hari ukuntu wihagararaho. Buriya igitsina gabo kuva tukiri abana badutoza kuba abagabo. Natangiye kwihagararaho, ubwonko burayaga, amarira atangira kuza mu maso, ubwiso buratukura, ntangira kujya nshinga urutoki mu jisho. Isaac, what's going on? Rero nanjye byampaye isomo kujya ahantu waba utazi ikintu ukabaza. Guys, kubaza si ikibazo, icyo utazi urabaza. Kandi hari indirimbo Abanyarwanda baririmbye ngo ibarize, n'ubundi ntibigombera amashuri, ati "Ibarize", nta n'uwaguseka kuko wabajije. Jack, imbavu zirakuriye. Reka mbavugishe ukuri, abantu bari ukuntu twihagararaho mu bintu by'amafuti byaho bigoswe, ugasanga urakotoye. Mana, nigeze gukotora bwa kabiri nabwo nyitwara biriya bikweto by'amapine ngo ni amasikete, njya ahantu Kacyiru nywa ji, naramenyereye kunywa izo muri karitsiye z'amafaranga 500. Njya nibuka umudamu w'umusirikare wanyishyuriye, nuko icyo gihe nari mu wa gatandatu primaire, naragiye n'ibiconfidence, ni akaji, nzi yuko ibiciro bya Kacyiru ari nk'ibyo muri karitsiye, kumenerwa ko Kacyiru ari karitsiye y'aba diaspora gusa, haba huzuye abazungu. Ibaze, naragiye ni akaji, kubera ko muri karitsiye ji yaguraga 500, kumba aboro ji ni 2500. Ni akaji na confidence, naruna niyo umwana nigaga 6e primaire, natse ji barayima rwose, ewana numvira narenze nudo confidence, mangiye kuri comptoir ndishyura. Yari yaricaye abadamu babiri b'abasirikare hano nyine, hari amakositime ya gisirikare hano mu Rwanda nyine, aba ari classe y'abantu bakora mu mabiro ya gisirikare hano hari akaciro munsi ya CND, urumva ni hafi na minisiteri y'ingabo. Bari bari aho nabo hari ibintu baganiraga, nabo bari baje gufata lunch, nabo simbizi. Noneho kubera n'ubwana navugiye hejuru, umugabo arambwira ati haraburaho bibiri. Ndambwira gute se muri karitsiye tuyinywera 500? Aba bamama bari hirya y'abasirikare barandeba, bareba n'ukuntu ngana nyine n'iki, baraseka gusa, baranyuma barambwira ati yewe mureka agende nta kibazo. Nyine kubera n'ubwana ngira ngo aba bamama bo babonye ko ashaka kunyiba nyine mu nyuma.